Major General Mohamed Bagaru umugaba mukuru w'igisirikare cya Iran yamaze kugaragaza neza ko igihugu cya Iran ataragafuka imvugo rimwe mu isi ndetse cyiteguye gusubiza ubushotoranyi bwose bwa Israheli. Anagaruka ku gitero igihugu cya Iran giheruka kugaba mu gihugu cya Israheli, avuga neza ko ari ikimenyetso gikangura igihugu cya Israheli kimenyesha ko Iran ari igihugu gifite igisirikare gifite indangagaciro zo kurinda abaturage bacyo ndetse no kurwanya umwanzi ushobora kugishozaho intambara. Ni mu gihe twamaze kwakira amakuru y'ikiganiro cyabaye hagati y'uyu Major General Mohamed Bagaru umugaba mukuru w'ingabo za Iran ndetse n'umukuru w'igisirikare cya Korea y'Epfo Vice Marshal Ni Yong Iri. Bufatanye bukomeye n'ubutwererana mu gisirikare cya Iran ndetse n'igisirikare cya Korea y'Epfo binabyo turagaruka ku buryo burambuye. Nanone ku rundi ruhande, perezida w'igihugu cy'Uburusiya Vladimir Putin akomeje kuzengereza isi yose ayiteguza intambara ya gatatu y'isi igihe yabatsinze burundu igihugu cya Ukraine irimo intambara ikomeye cyane n'igihugu cy'Uburusiya. Bikanagaragara neza ko icyo gihe yabatsinze ibihugu byinshi by'ibihangage mu isi by'umwihariko ibarizwa mu muryango wa NATO byakomeje gutanga ubufasha bukomeye ku gihugu cya Ukraine, gusa bikaba bikomeje kuba iby'ubusa nyuma y'uko gikomeje gutsindwa bikomeye n'igihugu cy'Uburusiya cyariye karungu gishaka kwigarura burundu iki gihugu cya Ukraine. Ajya ndetse n'andi makuru akomeye mu mutekano politiki na demokarasi mu bikomeje kuvugwa mu bihugu by'ibihangage mu isi tugiye kubigaruka ku buryo burambuye. Niyo mpamvu twongeye kubatumira muze duhure kuri umurongo mugari, ubundi mukande ku ijambo subscribe ni hasi gato kuri buto y'umutuku, mukande no kunzogera mujye mukomeza kubona amakuru gatanu kuri gatanu tubahaye ikaze. Nyuma y'inama zikomeye cyane z'igitaraganya zikomeje guteranira Jordan muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, izindi zigateranira i Tel Aviv mu gihugu cya Israel higwa neza uburyo igihugu cya Israel gishobora kwihorera ku gihugu cya Iran cyabagabyeho ibitero bikomeye. Ni ibitero byarengaga 330 byigabanyije mu mwaka agera muri atatu nka ballistic missile izwiho kugenda ibirometero byinshi mu gihe gito, nk'aho kuva mu gihugu cya Iran igera mu gihugu cya Israel akoresha igihe kitarenze iminota 5 gusa, kazamo n'ubundi bwoko bukomeye buzwi nka cruiser missile ndetse na drone kirabutaka zizwi nka Shahad 136. Ibi bikaba ari ibitero bikomeye cyane byatunguye isi bikanatera ubwoba igihugu cya Israheli. Byakoreshejwe n'igihugu cya Iran ngo cyatangaga isomo rikomeye ndetse no gukangura igihugu cya Israheli kigaragaza neza ko igihugu cya Iran gifite ubushobozi bwo gusubiza ubushotoranyi bwa rwose ndetse no kurwana intambara gishobora gushozwaho n'igihugu cya Israheli, nk'uko byatangajwe n'umugaba mukuru w'igisirikare cya Iran Major General Mohamed Bagaru. Ikiganiro agiranye n'ibitangazamakuru mpuzamahanga bikorera mu gihugu cya Iran amenyesha neza ndetse anatanga gasopu ikomeye cyane ngo ku migambi mibisha iri gutegurwa n'igihugu cya Israheli ngo mu kwishongora no kwishyira hejuru cyumva neza ko aricyo gihugu cy'igihanganye ndetse gifite imbaraga mu isi ngo gishobora kugomera igihugu cya Iran. Bikarangirira aho ngaho ngo nuko bitekerezwa na benshi mu bayobozi bakomeye b'igisirikare cya Israheli ndetse n'ubuyobozi buri ku butegetsi mu gihugu cya Israheli. Ni mu gihe kandi Major General Mohamed Bagaru umugaba mukuru w'igisirikare cya Israheli agiranye ikiganiro n'umukuru w'igisirikare cya Korea y'Epfo, baganira ku mikoranire mu butwererane mu rwego rwa gisirikare haba hagati y'igihugu cya Iran ndetse n'igihugu cya Korea y'Epfo. Banaganira ku ntambara ikomeye cyane igihugu cya Israheli ngo giteganya gushoza ku gihugu cya Iran, ngo nyuma y'uko gikomeza kucyita igihugu cy'amabane ndetse n'igihugu cy'abagizi ba nabi, ngo bityo kidashobora gukomeza kubaho ngo nyuma yo guhungabanya umutekano ndetse no kwangiza byinshi mu gihugu cya Israheli. None ku rundi ruhande, Bwana Vladimir Putin perezida w'igihugu cy'Uburusiya yongeye guhumagiza ibihugu byinshi by'ibihangage mu isi by'umwihariko ibarizwa mu muryango wa NATO n'isi yose muri rusange iteguzwa intambara y'isi ya gatatu igihe igihugu cy'Uburusiya cyaba gitsinze byeruye igihugu cya Ukraine biri mu ntambara ikomeye cyane ku bushotoranyi bukomeje gushyirwa imbere na perezida Vladimir Putin wamaze kwishongora bikomeye cyane ku bihugu byo ku mugabane w'Uburayi nyuma yo kumufatira ibihano akagaragaza ko ashobora kurwana wenyine ndetse afite imbaraga zo gutsinda igihugu cya Ukraine no kwigarura byinshi mu bice by'iki gihugu.